Basohokeye vuba vuba, ariko icyo nkora kunkorera neza. Inkweto zamura, zamura, twebwe twararisha. Ikorere neza kuko kariragira. Uyu mubosi kuko kaka uwo muntu uri kure agusha ayiwa kugora muzi. Ariko sha, ubundi ndaza kwigaragura ahangaha mfite abakozi. Tu. Butoye umufuka wowe we. Ako. Haguruka, haguruka. Nakubwiye. Haguruka. Maguruka. Bantu usoma ahangaha. Gukorera umubosi utaduhemba, ibi bintu bizashoboka? Yaha. Reka, imonyi yabonetse, imonyi irahari kabisa. Ahubwo bagiye kuzuza amabeni atatu. Barimo barawutunda byashyushye. Niko sha. Ewe. Ibyo bintu urimo wikoresha, wirundisha, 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 uko nguko niko bakora akazi? Mbese uri kubona natari kubikora neza? Runda neza, uko ntabwo ari ko bakora akazi, uri kumva? Nawe mugere vuba vuba, dore imodoka igiye igasanga mutari mwasoza, kandi twari twavuganye yuko ibintu tugiye kubikora ruzungu, aya mafaranga tukayajya hakiri kare. Ubwo nta soni, mugere vuba vuba, mugere vuba vuba. Ntabwo byari. Ubwo se bari abana bari kwikora, bo bari he? Baba ari abagiye kuza. We, mugere vuba vuba, mugere vuba vuba mwana. Ni ibicongo n'uburyo. Shana unacherewa mwana. Chapo. Ruma. Eh, Salam. Salama bro. Asante sana. Ni sawa. Ni fresh. Kunanje kwa kaka se boss wanyu ari. Bosi wacu. Ah, bosi wacu muguhamagarire. Wamumamagara we. Abakozi. Ntacyo boss we ni Ubwo nta wowe. soni. Amakuru. Amakuru. Wigandishiriza abakozi. Ninje kukwaka akazi uko nuko nazanye Bakore, ibikoresho. bakore Oya, vuba. nazanye ibikoresho, ninje kukwaka akazi ariko. Abandi bakakaza amasaha. Oya, numva rero nta nubwo nakerewe kuko nari kujya nta sine kuza kwaka akazi natariye. Tutoka kano kutabuze. Nase urajyana noneho ngenda utamaye akazi. Bosi yaragiye. Oya, ndi nta kibazo, ngenda ndabyimba, njye mfite imbaraga. Ese nk'ubu ushoboye iki? Eh? Ubu bavuga Ikintu cya mbere nshoboye kujya no kwikorera, hari ikindi wowe nkubita akazi njye ewana dukurikirane vuba vuba ewana mbabaye vuba. Ibintu ushoboye ni ibiki mu kujya? Iyo njye mu kujya se, ibintu by'inyama, ibintu by'akawunga gutyo. Hanyuma ujya kurya akawunga k'iwawe n'inyama zanyu hano hano nta Waciremo imiyaga koko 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 aposi ugiye no kubwira. Nakubwiye nti ubundi Wowe mbonye ni oya. Yako. Ubundi izi mbavu zakwikorera umuzigo? Ariko uzi imbaraga mba mfite wowe. Katwumva. Uzi Kuko ko burancana nk'ukubita ingumi nyine n'ukuri bose njye nuko nahita gukubita ingumi kanakugageramo. Uba witonze. Gira vuba vuba mu kazi. Izi mbavu zakwikorera umuzigo? Njye buriya ndarenze. Izi mbavu zirakomeye. Ese washizemo imbaraga nkeya, shyiramo Izi imbaraga. mbavu zirakomeye ku buryo Oya, nyine zakwikorera. shyiramo imbaraga nkeya, njyewe mu akazi urebe ibintu ngende bigukorera. Fasha kano gacuma tumare twumve ko ufite imbavu zikomeye. Ayo bose, wowe washizemo imiyaga koko. Ayo bose koko, jya ushyiramo imiyaga nimba nkwatse akazi ukona koko ndakora akazi kawe wamugaje. Birumvikana ko ushobora kuba ukomeye, mbagupakire. Umva, mupakire, mupakire, usha pakire. Mupakirire vuba vuba. Dimbuja. Nakubwiye ngo izo mbavu zawe Oya, njyewe ziragukora. wagenda akazi ariko. Ziragukora. Umuterure se. Wigira hino gatoya. Wigira hino njye Uterure. imbaraga mfite ariko. Uterure. Oya. Njyewe uterure umufuka. Ndawubyimba ariko. Mukoresha. Oya, mureke tugiye kwikorera ewa. Ese umugabo ari guterura nabi nawe mundebe. Fasha se mwikorere, fasha se mwikorere. Nta mbaraga afite uyu ushaka wamukora. Terura neza. Haguruka, haguruka we. Yewe, mfite imbaraga. Funga umufuka se mukorere vuba vuba. Mwagiye muza mu kazi. Ndarwanda, imbaraga ndazifite, ariko wowe waba abapolisi ni iki? Ako utari kunkorera neza nyine, ntabwo uri kunkorera Ikore neza akazi. Nyine nkorera neza, ese urukundo wankorera gutya bukajya Ako wasaze cyangwa? Nyine nkorera neza, ujye nkorera neza, ako nkorera ako. Ubwo nawe uri gukira koko, abakire b'iminsi bankorera neza. Uje gushaka akazi. Nase wankorera gutya ngo uko n'uyu mufuka wawe wikorera wowe nta gitekerezo rwose. Suka umufuka. Oye, suka umufuka wawe nuko Suka yanjye. umufuka. Uyu bwanyisha umwanya wanjye utakaje wawe. Utakaje umwanya. Iyi mikino irongera kuyizana aha ngaha. Uri kumva neza? Oya, njye utabishyura. Cenyo. Oya, utabishyura. Tutakwanya uko. Oya. Haguruka. Haguruka. Bantu usoma aha ngaha. Nta soni ufite. Uratinyuka ugashaka kunywa None inzoga ya kuri bosi njye bosi. nakubahuka. Njye uratinyuka urusha uri kondera wowe uri nta mubiri ngira. Uratinyuka ugashaka kunywa inzoga ya bosi. Nese ko hari umaye ngo nsome. Uzi icyayishyizemo hano? Nyakora nigendere mwana. Mukorere, mukorere, mukorere. Urongera kuzana iyo mikino urimo kuzana aho ngaho. Bosi we, buriya mu bantu bakora ndi uwa mbere. Kora, kora nyine, kora. Nabibonye ufite imbaraga. Nyine nyishura ndageze sindayigeze. Nyishura nigende. Cyampaye nka noneho akaga karabateze. Niko waka ni ukutaboze we uje kwishyuza none aha ngaha. Kuma amafaranga yanjye. Wowe Kazakumirura. waje nyuma mu kazi none uje kwishyuza mbere akazi Sinangiza kataraje. akazi. Ariko uriya mu mucanga wose nikoreye. Ariko Kuko muri aba bantu bari hano nta muntu n'umwe uri kwikorera umucanga ngo ndi kwikorera. Aho Nyishyura amafaranga yanjye. mukina mu mafaranga Nyishyura y'abantu. amafaranga yanjye nigendere. Amafaranga uzi ukuntu Oya, akunda. nyishyura amafaranga yanjye nigendere. Ariko ushaka kuzana amarere se? Tayazana. Ushaka kuzana amarere ku mufuka umwe wikoreye we? Imifuka ntabwo nikoreye imifuka 10. Imifuka 10 aho wayikoreye. Icyo wakoze ni kubona Oya, ku mafaranga wari gucuruza. Usibye ikigongo ngiye kukugira. Ngiye kuguhereza igiceri cya veni kuko ni kubona. Veni ndi umuntu w'umugabo. Wowe wayagoboye amatike. None ko uza guhembera utakoze. Okay rero. Ni icyo ngicyo cyo wakibonye. Oki tugiye kureba. Nyishyura amafaranga yanjye. Usibye ibyo nibyo mwigira. Oya, ngende buriya reka mubwize ukuri. Njye nyishyura amafaranga yanjye nataguhera. Nibi birimo se? Nibi birimo. Eh? Nibi ngibi birimo. Iyi ntabwo nyishyura. Nta nyishyura ariko wa. Uratinyuka ukampangara wowe. We nyishyura wakigoye. Nyishyura njye ni. We ushaka kugura. Uzi ko utinyuka. Uzi ko utinyuka. Kuri boss. Wicara hasi. Wicara hasi. Uratinyuka Wicara ukampangara. hasi. Wicara hasi. Oya mani mbwira. Wicara hasi. Eh, uratinyuka ukampangara we. Icara hasi niko mvuze. Icara hasi. Yewe. Ntabwo wicara hasi. Ntabwo wicara hasi. Ntabwo nahicara. Eh, ntabwo wicara. Ntabwo na. Mba nkubwiye. Reka mbanze nkubwire. Uzi ko hari igihe umuntu tureba mukatugira nk'ibigori. Ibigo giti ndi nyishyura amafaranga yanjye ni. Hajya ngo uri umuryakariho wewe. Ndi umuryakariho wewe. Nibwo bwa mbere. Yewe ndi umunyakare oki wabatirijwe Nibwo bwa mu ijuru, mbere. ikaruvati umvishe. Nibwo bwa Yesu mbere. yarambatije. Umvishe. Nibwo bwa mbere umubosi agiye gukubita umuryakariho akamunywesha nkeri. Wowe nkubita Ibintu ishati. ntabwo mwari mubizi. Oya, ndakunaga mu muserege. Nibwo bwa mbere umuryakariho agiye gukubita. Mpereza ntabwo unyishyura. Ntabwo unyishyura. Ntabwo ukubita umutwe mwiza. Umva. Nibwo We bwa none mbere nkukubita umutwe. umuryakari agiye gukubita. We ntabwo unyishyura. Ntabwo unyishyura. Witonde. We mpereza amafaranga yanjye nigendere mwana. Amafaranga yanjye. Ndekura nkwishyure. Oya ndakwe. Nyine ndekura nkwishyure we kashibutse. Uri kubona ndakwishyura gute? Kashibutse ni nyoko ushaka. Oya, Icara hasi. uri kubona Icara ndakwishyura hasi. gute? Icara hasi. Nyine Icara hasi. Umva nyine. Ntabwo wicara hasi. Gabanya amarere. Ntabwo wicara hasi. Gabanya amarere. Ntabwo wicara hasi. Nyine ndekura nkwishyure we. Icara Mbese hasi. ndakwishyura umfashe. Kubera iki? Gabanya nyine amarere ubundi nkwishyure amafaranga. Icara hasi. Umva ikintu ngusabye. Ndekura. Si ushaka amafaranga? Ndekura ubundi urebe ko umwishyura. Yishyure ni. Manza uzane kiriya gitoki cyawe. Eh, okay. Eh. Ah! Ushaka iki? Ushaka iki? Reka nkubwire. Oya, ushaka iki? Nkubwire. Ushaka iki wowe? Ariko urumva nkubwire. Eh? Eh, nyine mva nkubwire. Umva. Shabura nagwaye ingata itata. Ushaka iki? Uzi nambara nagwaye. Ushaka iki? Uzi nambara nagwaye sha. Uza kurwana nawe. Oya, mbwira. Mwana bawe. Oya, mbwira, uzongera. Arasuze we. Oya. Boss, uza kurwana nawe. We. Kuba barananiye. Njye nimereze njye. Uzongera. Nimereze Eh? sha. Mereze amafaranga yanjye. Nakubwiye ngo Oya, ni ubwa mbere umubosi agiye gukubita umujyakazi Okay, reka nkwereke. akamunywesha Reka nye. nkwereke. Mba nkubwire. Reka nkubwire. Mba nkubwire. Tuza nyine manze nkubwire. Nkubwire. Kamanza ninywera inzoga yanjye. Reka nze nkwereke. Reka nze nkwereke. Uzi ukuntu tugiye kubiverifiya? Njye buriya reka nkwereke. Nkubwire. Nkubwire. Siko aka gacupa. We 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 we. Ushaka.